efuperi gisubiso cy'abanyarwanda harambe efuperi umuryango w'abanyarwanda zatarama ntaramire efuperi awe ugeraho ugeraho bavuga ko bamwe mu bantu bagowe cyangwa se inzira yabo yo kugera I Kigali yari ikomeye vava uri nago yari ikomeye kuko impamvu mvuga ko itari ikomeye ngewe ndabaga nsingo nshaka ikiraka icyo kiraka kizavamo tiki izangeze ikigali ese ikigali ningera yo simbona kazi bizagenda ariko byange bikunde ubwo ministri ari mwene wacu ari uwacu ariko ko ndu wabona ngo zanyiruka ariko ntumenye ko ushobora kugera ntaje n'ubukingo ngomba y'imihigo Kabe hongo manji. Ariko ibyo twibwira ntago ariko biba biri. Ibyo utekereza siko biri. Ministri ntago yigeza kubona. Nukumva ngo nubiremera kwa runaka. Uwo mu ministri ninde? Ntago uciye mu ijambo mu ministri. Amahoro y'Imana nabane nawe ukurikiye Fuma TV show muri kumwe na Nyashya wa Nyashya wa Rushyashya nabashakira ibishya muri cinema muri comedy ndetse no mu filme ndetse no muri muzika uyu munsi rero bakunzi ba Fuma TV show ndabasaba kubanza gukora subscribe kuri Fuma TV show mugakora share mugatera comment ku biganiro byacu kugira ngo tujye turushaho kubana neza amasaha 28 kuri 28 Akamaro ko gukora subscribe rero kuri channel yacu nuko ikiganiro cyose dushyizeho cyangwa se filime yose dushyizeho cyangwa se inkuru yose igiyeho uhita ubibonera kandi kugihe uyu munsi rero akambaza nihanganisha abantu bagize ibyago we wagize ibyago ihangane uwo muntu wagiye imana yamukunze kukurusha cyangwa se imana yamukunze kuturusha twebwe nk'umuryango we ndetse nawe ubona isi yakwikaragiyeho ubona ibibazo byakurenze ihangane nta mvura idahita uyu munsi umeze nabi ejo ukaba umeze neza reka nongera ngo ikaze rero kuri Fuma TV show murabona ko uyu munsi tubafitiye umutumirwa gahunda no kubazanira abatumirwa beza kandi benshi bakabagezaho ibintu byiza kandi byinshi ntekereza ko rero umuntu utabuze uyu muntu turi kumwe hano imbere yaba adakunda sinema nyarwanda cyangwa adakunda kureba ibiganiro bigiye bitandukanye reka dutangire tumuhe ikaze akwibwira nta mpamvu yuko umuntu mukuru bamuvugira amazina ye cyangwa se yakivuga tuguhaye ikaze uzwi nabo muravumba vava abantu benshi bakuzi kuri izina Valentine ariko hari irindi ryagacishijeho ntarindi ugira cyangwa urugutinya kuri vu hari indirimbo wegeze ukora hari indirimbo wegeze ukora irahitinga cyane rwose irya hiti byatari dore imbogo abantu benshi rero iyo bakubonye cyangwa se bakabona isura yawe kurekara runaka cyangwa se kuri channel YouTube channel runaka ikintu bahita bumva bashaka ni ukumva ka karirimbo hagezweho izindi se zitari izo ngizo kandi birazwi neza ngo ushobora kuba uri n'umuhanzi reka reka yaciye igihe ariko ntabwo nubwo yaciye igihe ariko ntabwo wabura kugira ute ukanyuriza abantu gato ndarayikunda kandi siyongera yonyine hari n'izindi umunagera njye narayirambye warayirambye ubu kuyirimba wapi ariko papa wambaye neza kwera urasa neza kabisa urasa na biki wambaye neza urasa neza inzobe nyinshi cyane kabisa ahubwo umuntu yakibaza nk'uko nguko wambaye nk'uko nguko wambaye byibuze uhagaze amafaranga angahe ntayo ntayo nibyo mukufi wambaye urebe izo nkweto wambaye urebe yumvikira wambaye ntabwo wajya kuyabara ngo mbivemo ariko njyewe nk'uko mbibona ndabona ushobora kuba uhagaze nka miliyoni eshatu cyane reka reka wakuriramo aha ngaha njyewe mito nyabwo urakuriramo aha ngaha nka miliyoni eshatu giravu kamerama basi nguza miliyoni ebyiri zizane zuzuye eshatu urahita n'ikarishyura ayikuramo nshaka njye ni remera ubwo kuko ukunda amafaranga yanjye yazana nyine ureme nyazana amafaranga miliyoni eshatu ukuremo ibintu byose aha ngaha bikuremo n'ikariso uyikuremo n'ikariso ni uyu nshaka uyigumana kuko nawe yaba iri mu byo naba nguze si uyambaye se ubaza nuko nasanga ari yayindi yimwe ntabwo ari iyo
we ntago yigeze yambara hose. Ambara yambaye. Irango yariye hiti nta mukobwa utara yambaye ubo. Reka reka. Papa tukwaye kaze kuri Vumas TV show. Icano se waruyize. Urayize. Ya tukwaye kaze abana. Kubabwira ni bakomeze bakurikirane ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Fata ino mikorofone kugira ngo turusheho kumvikana neza. Ya tuguhaye ikaze kandi n'abakunzi bacu tubaye ikaze mu kiganiro tugiye gukorana cyiza kandi kirekire. Sibyo? Ah turakwishimiye cyane kamera. Twari tunagukumbuye hari haciye mu minsi tudakorana. Ya. Gusa mino minsi ndabona uryoshye cyane. Izobe rwose ni yose ushobora kuba ufite umuntu uri kukwitaho. Ushobora kuba ufite umuntu uri kukwitaho cyane kurushaho. Ya nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu rero. Umunyarwanda wese akimara kukubona hano kuri kamera ya Vumas TV show aba yiteguye ibishya. Watubwiye ngo indirimbo Dore Imbogo kuri wowe ubara nkaho yaciye igihe ariko abakunzi bawe bo babakibara nkaho hari indirimbo nziza kandi yabakoreye iminsi. None n'icyacu ufite ubu ni iyi. Iz'amatora iz'amatora ntekereza ko ari kwica no yonyine waba ugiye kuyiririmba indirimbo y'amatora waba arahimbye iyo ndirimbo y'amatora ko inteye amatsiko se ntisanzwe nyine kabeho ngoma y'abanyarwanda ngo shyiraho twumve basi kabeho ngoma ngoma y'abanyarwanda kabeho ngoma ngoma y'imihigo kabeho ngoma ngoma y'umurage kabeho ngoma ngoma wampaye ijambo urakabeho ngoma wampaye ijambo ry'ubuzima urakabeho ngoma ubu nanjye mfite ikizere urakabeho ngoma ngoma y'imihigo urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo zataramira muri ngoma mbyine ntibutsiri ijambo zataramira muri ngoma singizira ijambo zataramira muri ngoma ndirimbira ijambo ntikabeho ngoma ngoma y'imihigo kabeho ngoma ngoma wampaye ijambo. Papa niyo ino ndirimbo ko inkoze ku mutima se indirimbo narayikoze ndayikora kuko njyewe numvaga kera nkiri umwana kuko nabonaga perezida yubakira abaturage numva ko ari we muntu wenyine ku isi wenyine ushobora kugutera inkunga kuko nawe kugutera inkunga uzibye perezida cyane ndirimbo ndagenda njya kuyikora nyikora ikamembe ntahamagara kuri polisi ni njyewe nimuzaguze na perezida muririmbire indirimbo namuhimbe Vanyamashyeke ndagenda ngigako. Ari bavwe ngo ngarigako ngo amazi imisi ari gako ngo niko abangu kandi umuntu wese umuturanye ngushaka kumubona ngo njye. Serious? Vanyamashyeke ngigako ngeze gako sanga abasirikari. Uwazanye umutekano n'ukuri yarakoze. Abasirikari barambaga ati uvuye mu Vanyamashyeke. None ugiye he nje kuri president. Ati none se ndakubwiye ko aba muri ishyamba. Ati subira i Kigali rero ni umushaka abari kuzajya kugira gute murebe ndangije ngaruka i Kigali ariko nagira abantu bari gusenga bagatera amakorasi bagatera indirimbo umva nyine nange mfite amatsiko nkavuga ngo nange nzakora indirimbo n'imbere perezida nagira ko abadata bacaho yubakiye bati perezida ni umugabo nyine nkuranzi yuko ari uwo gushimwa nkuranzi ariko ni nako bimeze kamemu niko bimeze rwose nuko noneho abari kuganira ni umugabo abo yahaye inka ni umugabo nyine uranze yuko ngo nzahimba indirimbo nkayirimba yaza mu karere k'iwacu nkayirimba ariko nanjye bikitwa ko naririmbiye perezida ubwo indirimbo nyikora gutyo ngenda nkora n'utundi tundi tw'udukora ariko nkumva ko intego yanjye ari iyo kujyaho yaje mu nama ukamuririmbira ntabwo biba byoroshye nyine vava none se nkaba uri ugize amahirwe yo guhura na perezida wumva iyo ndirimbo ariyo wamuririmbira gusa nyine mana nagendaga nkora nyinshi nyine mbese ngewe iyo nisizemo ikintu mbarumva kiri kuba neza ijana ku ijana nkagira ngo kiri kuba nkagikora nkaho kiri kuba ariko nyine niyo kitakunda ariko nkumva ko biri kuba mukunda cyane ntabwo biba byoroshye mukunda byahebuje
cyane kandi frustration kandi courage none se iyo ndimbo niyo wayandikiye wowe ubundi wowe uricara ukihama ide abati ngiye ngiye kutegura indirimbo iyi runaka nyine hari igihureba ukavuga te se iki gihugu gikora gute se ingoma y'abanyarwanda n'amahoro n'umutekano ese koko urayobora ukabona ari ingoma y'umurage se ubona koko ubu butegetsi ari ubutegetsi bw'umurage ati n'umurage kuko tuba dufite amahoro umutekano kandi noneho ntawe ubangamira nta ubangamira abantu bose barabizi nyine ukabirebaho ukabona kwandika iyo ndirimbo warebye kure kabisa warebye kure ahubwo se icyo nibaza indirimbo yawe ndabona hari abantu batangiye kunyandikira muri comment bambaza bati se hari YouTube channel twayibona wewe uzikoresha muri studio indirimbo narayikoresheje ariko nyikoresha itagaragara kuko nayikoresheje ndi mu cyaro n'amafaranga mfite njya kuyikoresha ikamende noneho nkashaka kwikina kuri radio Rusizi baza kwikina aho rimwe ari ninjoro ari ninjoro ubwo rero niyo ndirimbo ya mbere na mbere ubundi yanyicaje muri studio reka reka akabaza kamatsiko ngize ukimara kumva kuri radio Rusizi bakinye indirimbo yawe weva wabyumvishe mute wabyakiriye ute umva njyewe ikintu cyashimije cyane abakire bose birusizi harimo umudamu wa mashaza bwakiye bamumagara ati twakumvishe iyo ndirimbo ni nziza kugeza n'uyu munsi abambaza ati yahezehe yaheze nanjye nicyo nakibaza mwazaje mukaririmba mu karere mu bihe by'amatora ugakenyera tukaririmba mu karere ndamukunda cyane kandi Imana izamwambike irindi peti rirenze ririye azabe na depute kuko ni umuntu mwiza turamubona mu bantu badafite ubwiherero abayahabaye abaturage bakiri hasi cyane batitaweho abayahabaye ndamukunda cyane n'umugabo yamaye rifite ejo reka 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 ukunda rifite tugiye mu bukwe ndi kurare tembo nanyuzeho nyine ndasaba kwa kundi umuntu azabisanzwe ntazi ko ari meya mbona arahagaze yari Imana baradukuye kure tukamenyekana ikaduhuza n'abakomeye cyane cyangwa nawe wizera bya bindi by'abarokore bavuga ngo Imana yari yarambwiye ngo bizagenda bityo oya nta nubwo ari kwizera bya bindi by'abarokore ni ukwizera icyo yavuganye natwe kuko buri muntu wese waba ujya mu mutari wa butage hari icyo Imana yavuganye nawe amen kandi icyo kintu ni cyiza si kibi cyane ubugize gutyo aravuze ati ngiye ngomba gukora indirimbo nkayitura perezida wa repubulika indirimbo ariko imaze igihe kinini wayikoze ryari imaze nk'imyaka igera muri 3 n'igice kari myinshi kera cyane atangira kubakira abantu nyine batishoye urabizi ndabizi bagitangira kubakira n'abatuye mu manegeka uravuze ati ngiye ngomba kuyikora nkayimutura ubu se bibaye ngombwa ko hano matora tugiye nibyo tuba dutekereza kugira ngo suzamubone umuririmbire biba byoroshye reka reka twaricaraga mu rubyiruko tukavuga abana bishutanye bakambwira ariko ubundi wowe urareba ukabona uzabona perezida ntinazamubona se kwajya gusura abakecuru bo muri Nyamagabe nawe ariko kunda ariko byanakunda buriya kwizera nicyo kintu cya mbere kibaho bari ya myumvire cyangwa byabitekerezo nyine by'abana ariko nyine iyo urebye aho yabaye uravuga ati nanjye yahaba wareba aho yagiye ati nanjye yaza nyine ukabitekereza kandi nimubona nzarimba ni urakabeho ngoma y'abanyarwanda akabeho ngoma y'umurage ngoma wahawe ni iy'umuhigo kuko ahiga imihigo myinshi n'Imana ikanezerwa cyane rwose hari ubuhamya nshaka gusangiza abanyarwanda nabakonka nkicara kuri televiziyo nkatera ngo yarakoze kubera ko yaduhaye icyiciro cya mbere numvaga mama wanjye yajya avunikira mituwera ariko noneho ubu ngubu aramwishyurira tukamye kumukeka ndi gusenga mwaba n'umugabo wambaye ikanzu y'umweru muremure w'inzobe mwaba ari mu ishusho ye akajya mbwira ngo ntuzishyurira ati hari ubwo gikorera 1,000 mu cyaro ati mbere watekerezaga ati nzageza 10,000 ryari cyangwa 9 ryari none ubu ngubu usigaye ujya kuri YouTube ugakora ibiganiro ugakora 5,000 mu noti none uzishyurira mituweri wabona ngo umugabo nabasizire gutyo ndi gusenga mwaba n'ishusho ni iya perezida neza navuga ni nyine kuko Yesu ari urukundo ubu aba yuzishije ryashimwe tugushimye cyane rwose usibye ndirimbo se nta yindi wamukoreye cyane ngenda nkora izindi ndirimbo nyinshi anizo mba nifuza gutangaza kubera iki se basi gerageza hano kuri Vumasi TV show dukorere siriprize basi turirimbira indi ndirimbo imwe waba warakoreye umubyeyi wacu
Perezida wa Repubulika. Oya nimba na amafaranga nzasiririmba naho muri kwe buzitangaza. Uyiririmbe kuko ushobora kuyiririmba sibyo? Ntago umenya ahantu kugirana neza kw'Imana guca. Aka kanya ushobora kuyihererana sibyo? Ariko mu gihe waba wayiririmbye sibyo? Abantu bakumva ni nziza hano dukurikiranwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ikaba yahitimo n'umutera nkunga ku kanya uhita yigukorera akayijyana muri studio agahita nagukorera video. Cyane rwose. Ibyo ndabikwijeje ngiyewe nitunasoza ikiganiro nimero zawe turazishyira kuri screen ya noze yacu. Gerageza kumva burya no kuvuga ngo ufashe ikintu ukagipfukirana. Ukagipfukirana ntukivuge. Ushaka gukira igisebe agira ute? Ushaka gukira igisebe. Arakirata. Ushaka uvura. Ushaka gukira indwara arayirata. Arayirata sawa. Nuhore igiye ni iki? Igiye cyawe uyu munsi niwe wawe. Nago siko bazishishura abantu bakazitwa. Nta muntu wayitwa. Naka ngo dukubiteye urufure yonyine. Igiye cyarari ziri muri iki gihugu nishi yo wagize amahirwe yese akabikwemerera abigufasha abigufashamo neza cyane uvuga ngo uri mu ntara ngo reka Kigali ngo nakuri yango yarazamutse ngo yabanye umutera nkunga ngo nange nzamubona ngo byoroshye eh reka reka papa none sase rero reka twinjire mu kiganiro waturirimbe waturirimbe neza ariko abatwunzi bacu bashobora no kubongeza indirimbo imwe isanzwe eh FPR diringira cy'abanyarwanda FPR gisubizo cy'abanyarwanda harambe FPR umuryango w'abanyarwanda intego nihaye niyo kubaha igihugu nkagikorera n'ukuri mu mihigo reka tugikorere tudasigana harambe FPR umuryango w'abanyarwanda FPR byiringiro by'abanyarwanda FPR gisubizo cy'abanyarwanda harambe FPR umuryango w'abanyarwanda nzatarama ntaramire FPR nizihirwe imbere ya FPR FPR byiringiro by'abanyarwanda FPR gisubizo cy'abanyarwanda harambe FPR umuryango w'abanyarwanda wow wize kunyundo kunyundo urahaze reka reka wabaye muri korara ariko kunyundo se ni bavana FPR oya ahubwo haba abantu ngo bazi kuririmba cyane ni ikigo gifasha abantu mu kugurura amajwi reka reka ari umuntu wamamaga ariko arambira ngo yigaye reka da wabaye muri korara ariko umufana wanje reka da wabaye muri korara igihe kinini niyo mpamvu uririmba neza gutyo uririmba neza kandi indirimbo zawe zirimo ubutumwa courage kandi konsi cyane sibyo kuba waratekereje kuririmbira ubuyobozi bwacu ni ikigaragaza urukundo ubufitiye sibyo se ubufitiye sibyo rero reka twinjire mu kiganiro neza abantu bakeneye kumenya Vava noneho wanyawe sibyo Vava uri umuntu waje muri industry nyarwanda utunguranye uhita wamamara mu buryo butunguranye cyane sibyo rero abanyarwanda bakeneye kumenya ngo ese Vava ni muntu ki Vava kunde ki Vava yanga iki ese Vava atuye he hari abantu baba batari bamenya Vava uwariwe ntuye Iremera niyo kavukire yawe se ntabwo ariho kavukire mbaye imana yabaye ihanije icumbi mu buryo bwo gupagasamba gushaka imibereho kavukira nyina utazi ko ari ni nyamasheke kavukire yawe none waje kugera muri Kigali naje kugera muri Kigali nyine uko umuntu ava mu ntara akaza pakasa kaza avuga ati hari uyu mwene wacu atuye hanaha ni umukire wamugeraho se cyane inza riri kukurya umubiri wose nyine uravuga ati wagera ibunaka wenda aho burenze ubwo nyine ukaza gutyo ukarongotana ariko buri wese agera ku mugisha we wanyuraho uzi naho utazi mu bakwemera n'abatakwemera ariko umugisha wawe ugeraho bavuga ko bamwe mu bantu bagowe cyangwa se inzira yabo yo kugera i Kigali yari ikomeye Vava urimo ntabwo yari ikomeye kuko impamvu mvuga ko itari ikomeye njyewe ndabaga nsi ngo
nshaka ikiraka icyo kiraka kizavamo tiki izangeze ikigari ese ikigari ningera yo simbona kazi bizagenda ariko byange bikunde ubwo ministri ari mwene wacu wacu makazi aha kandi ko ndu wabona ngo zanyiruka ariko ntumenye ko ushobora kugera ntaje no gukingura kuko twaravuganaga ntiyitabe na muhamagara ntiyitabe na kandika message nasubize ariko ndavuga nibyanze bikunze gahunda niyo kujya hehe kwa ministeri nukugenda twizeye isengesho twagera kwa ministeri tugakaraba tukarya tukanywa cyane ko ari umuki ariko ibyo twibwira ntabwo ariko biba biri ibyo utekereza siko biri ministeri ntaho yigeza kubona nukumva ngo nubiremera kwa runaka o mu ministeri ninde ntaguciye mu ijambo mu ministeri ninde bam abantu bavuga ko muvukana ya ntago tuvukana abo babivuze ariko mufitanye isano ya hafi babivuze ukundi kuntu mufitanye isano ya hafi none wavuye inyamasheke uje kureba ministeri harigeraga wicara mu cyaro ukavuga ati se nzagera kuri iki ngiki ryari ari kuri hano umuyobozi azi ubuzima bw'urubyiruko wowe uko umutekerezaho atari kwari cyangwa se bya bindi uko umutekerezaho ari byo ni Imana iri kumushinza iri kumushinza kugira ngo rero ikwereke yuko ikintu ari cyo itanga abagabo kandi abagabo mutazi mugiye mutazi ikabitanga ubwo rero ndavuga ati umuntu ministeri byanze bikunze aba yarubakiye nk'umukecuru utishoboye inzu bakajya bavuga ati ni ministeri runaka wayinyubakiye cyangwa ibarabara ryiza rigera iwabo ministeri yakoze none ubwo ibyo bikorwa ntabyo yakoze nubwo ni Valentine asabikora azabikorera akaba ariko wiyumva cyangwa ibihumbi ijana by'imashini wari wize kudoda ubwo arandazamuka nzi Kigali ariko akaba ni wa muntu nigeze mbona ahubwo mubwirwa n'ababyeyi banjye bamuzi bazi iwabo nyine bafitanye amasano nkazamuka nyine nkavuga nti ningera yo nzamusaba akazi kabara ko mu rugo ariko mubwira yuko nta kazi mfite nta buzima mfite agufashe ariko wizera Imana yonyine mbere yo kwizera umuntu cyane ubwo Imana yonyine ntizaguhuza n'umuntu ntago yaba adashaka kugufasha ngo bimuteremo cyane ariko Imana yonyine ifite ubushobozi bwo kubimushyiramo bitewe n'icyo yamuhaye naho yamukuye hageze ubwo rero ndashimira Yesu waje kumusura akoresheje jewe ngeze ku gipangu abagabo b'abasekirite n'abasekirite batari kubundireka nkubaza uvuye inyamasheke uje kure muri umuyobozi ntimwavuganye nkanjye uri hano kuri gahunda ya leta uri kumbwira ngo nkubwira bahazakuje kubareba ndababwirana ati wakabaye wowe mwahanye gahunda mufitanye na randevu ati ubusa ubundi ko nta burenganzira afite bwo kujya hanze uramukura he ubwo nkajya ku marembo yo hepfo ni ubwa mbere nari mbonye amazu maremare kuri iki Kigali warahageze ubona ni nk'ugeze mu ijoro akarere kacu ndakazi nako ni etaje ariko ntabwo kameze najyaga nandika impapuro nyinshi za zindi zitanasomeka nagera mu icyaso nkitegereza ku karere ukuntu hangana ukabona ni harehare cyane ukuntu ndagenda ari amakuru yose yose ngo ngere ku karere ngo ndigushaka umuterankunga ubwo rero mpitamo kujya kureba nde Edouard mageze naho nsanga urugendo ruhari rutarwara undi ruva iwacu njya kukarere ubwo nkajya ku marembo hepfo nagaruka ku marembo yo haruguru bati ntago wamubona yego ariko Yesu we yari azi inzira zanjye zawe nkamenyekana naramubwira nti sinshaka gusubira mu cyaro naje byaje kurangira mubonanye se ntabwo nigeze mubona ariko nageze haruguru ubona umukecuru uri kubagara imyumba turi kumwe n'akana hano Kigali arambwira ati nimba warugiye muri uriya rugo umugabo waho ari yasohoka agahagara hari hejuru muri etaje ati kuri uriya muryango ureba hano ntabwo se undi wa mukecuru we nimpagarara bwo agasohoka ndatera induru ni yewe numva rero Yesu twumvikane umukire wawe simubonye none umpa akazi kaba ari ako gukora muri jaride kaba ari ako koza tuwarete akari ko kose ngomba kugakora niba uzi neza yuko iyo mpano izamenyekana nitanamenyekana kandi izarurire wari uje kugira ngo agufashe mu mpano yawe yo kugira yo kuririmba n'amafaranga akaba yamukazi kamukorera kumva ko igitekerezo cyanjye ari cyo kumubwira ngo icyami mashini ubwo n'umwuga nk'abandi bana kandi nkabyishyiramo cyane ko yambera umubyeyi kuko nawe mana yampaye ababyeyi atazi kandi nkabyishyiramo cyane kuko ari uwo iwacu
nuko ubwo arabiza kurangira tutabonanye ariko ndashimira Yesu wahabaye akagenda kamanura Bruce Mireda kamica zane ha handi warahagaze se ha handi warahagaze ureba wamwe eh sinahagaze kuko numvaga ko nubundi niyo yasoka yasoka yibereye nko kuri WhatsApp runaka se cyangwa yibereye mu bibazo byinshi kuko yara afite yo stress yafunze urabizi eh cyane numvaga ko yaba atamese neza ubwo rero ndahisemo kwishakishiriza akazi buryo reka nkumeze abana ntabwo guhagara ku muhanda ngo wirirwe wambaye kora wirirwe wambaye ubusa ari cyo kintu cyakubeshaho cyane rwose eh naravuze cyane mbere cyo mfite ibyangombwa ubona ari njeje kureba arazwe ntabwo nshobora kubura akazi umuntu wese nabwiye ahantu mvuye nkamwereka mituweli yanjye n'indangamuntu ntabwo yasanga kunyima akazi ko kumesa cyangwa kujya kuzana abana be ku ishuri ibintu byose nabikoraga neza kuko nabikoze mbikunze umuntu wiri wahinga n'umuntu uhamakara ngo yakorope mbese arakishimira urumva bitandukanye n'akazi na bwa buzima eh mucyaro warahingaga narahinga cyatu gatorika mu nganda ubwo nkakorope vuba vuba nkamesa vuba vuba nkateka nkaba ndahishije agenda ahabwira arira nashaka urugushya sabuje rwo kujya kuri radio Rwanda kugira utese ari kumenya ko afite mwana wacu ubara Jean Maurice kugira ngo noneho byaje kurangira so umunsi uraye Kigali waraye umunsi wa mbere ugera Kigali waraye umunsi wa mbere ndari Kigali mfite babyara bacu babakobwa yego nakora muri banki abana ari babiri unagiye kurara barambwa ati se ubuje nangaye Kigali nta muntu kuhamagaye uze ubu ngo urabona akazi ntakabona umukiho nje ndakishakira nabyutse mu gitondo navuga ngiye gushaka gasi nagiye nimugoroba nakabona reka reka byaje kurangira papa tumubonye ku ma YouTube channel agiye atandukanye uri kugenda uririmba utwika rwose ibintu bimeze neza tumvikane ko muri macyo urugendo rwawe ni rurerure ntago wabivuga ngo birangize papa ntago wabivuga ngo birangize ariko ndashimira Yesu kuko yarubaye mu yarabaye igihe cyose kinini twamaranye yarahabaye yarahabaye cyane niyo mpamvu uvuga nti rero ushobora kuza mu ntara wowe kagatunukabura cyangwa ukaza nta ndangamuntu ugira ntibakaguhe ukaza nta mituweli ugira ntibakaguhe rero bisaba kugira ngo ubane nawe kandi ube maso kuko unasenge cyane ariko umugisha yakugeneye ukawubona okay papa kwenda kugera ku musozo gake hari ibazo bigera nko kuri binga nshaka kukubaza mbere yuko dusoza ndetse nibyo wagiraho inama urubyiruko icyo bigaragara cyo uko bigaragara uracyara urubyiruko sibyo uracyara urubyiruko papa watubwiye ko wavuye Nyamasheke rwose uzi Kigali urugendo rwari rurerure cyane wagiye uhura na byinshi bigiye bitandukanye sibyo ariko simwe ibyo bintu byose waciyemo umuntu wumva ushimira cyane mu rugendo rwawe ninde umuntu numva nshimira cyane Gerardine Mbabazi kuko yankurishije ibiganiro kenshi noneho umuterankunga wa mbere nabonye namukuye kuri cano yiwe okay sawa cyane ikindi umuntu yakibaza y'abantu bakureba bababona umeze nk'ukuzemo kuntu biterwa n'uruhu rw'umuntu ariko imyaka 24 ntabwo uracyari muto cyane ubwo navuga ngo ndakuze cyane nawe ufite umukunzi se ntashire ufite wapi none se wase tukabyigira cyane rwose reka tubanze dushake imibereho okay ikindi kintu rero nshaka ko ugiraho inama burya baravuga ngo izi YouTube channel zacu cyangwa se nimba ufite izina runaka byakabaye byiza tubikoresheje duhugura abagenzi bacu cyangwa se tugatanga umusanzu mukubaka igihugu burya mukubaka igihugu umuntu ashobora gutanga nk'imisanzu myinshi ashobora gukora umuganda ashobora kugira inama abandi ndashaka ko ugira inama abana b'abakobwa muri mu kigero kimwe bari ku mihanda banywa amatabi biyahuza ibiyobyabwenge bitera inshinge n'ibiki abo bana wababwira iki bajye bavuga rero ngo nawe hano wahanutse uriya mwana w'umukobwa ashobora kuba ngankunda kuganira nk'abana b'imfubyi yego ati Imana yakugiriye neza ariko umubyeyi ataza kudufunda kafarishi ati ni ukuri nta buzima twari kuba dufite cyane noneho rero we yumva yuko kuba ari imfubyi kuba nta mubyeyi afite arigira icyomanzi yigira ikirango yego ariko ntago ari byiza bikwihutisha gusaza vuba cyane bitakwihutisha gusaza vuba bikakwihutisha gupfa vuba kuko hari igihe ugera mu makaritsiye y'indaya yabona uri kumwe n'umusore bakamukwaka babona umukozeho bakaguteragura ibyuma rero ntago ariya maseta njyewe nyakunda nabyirukiye iruhande rwa mama
mama wanje akirirwa bagara twirirwa tubagarana akirirwa hinga tukirirwa duhingana cyane ngiye nkumva yuko ubuzima igiye ntakazi mfite ikigari nzasubira mu cyaro nkajya guhinga ariko we ntago azi guhinga ntago azi guhinga akumva yuko no mu cyaro ntawa nta mu cyaro azasanga azasanga bigatuma rero yiheba akiha ibyo byabwenge uriya muntu rero kumwigisha biragoye kiretse Yesu wenyine niwo ujya ku mihanda akagerayo iyo bibera akabikurirayo ariko wowe umwana w'umuntu kugira ngo uzamwigishe umuvanemwo bira bintu yisize ntago biba byoroshye icyambere cyaravuga ati nge ntago najya mu cyaro ngo ncishure yego icyakamira akavuga ati ngewe ntago najya mu cyaro ngo ndeke gushaka amafaranga y'urwara rwiza tatuwaje nziza ngo nge kuba mu buzima yego ujya kuba mu buzima we n'ubundi usanzwe warabumenyereye ubuzi umuntu w'umenyereye imihanda utabuzi ntago amubwira ngo jya mu cyaro uhinge jya mu cyaro ufate iyo mashini ukora icyarahani jya mu cyaro ucuruze izodoro cyangwa ucuruze izovoka ngo abyemere okay no amaze kwishyiramo yuko icyashoboye ari cyo inama ebyiri wabagira zikuvuye ku mutima utitaye ngo yarahanutse byararangiye inama ebyiri wabagira abana bari gusama inda zitateguwe Njyewe nama nabagira kuri aba ku mihanda bagane Centre de Santé. Bazi ko leta ihora ikangurira abantu bati ni mujye muronapa. Mujye muronapa. Rero kuba uri hara ku muhanda ukahabyarira, ukabyarirwa n'umugabo utazi, rimwe na rimwe akana kwihakana akakubwira ati uba kuri seta se nge uryamana nawe nge nyine. Ashobora kuba uwo mwana atari uwanjye. Urababaza wa wundi wabyaye. Genda ugana abaganga ujye muronapo witeze urwo rushinge habaho ubyitwa imipira niba ari imipira y'imyaka itanu akabaho n'inshinge zisanzwe genda ujye kwa muganga unagabirize n'umutima nama wawe ubwo wenyine ubwawo uvuga ati ndi mfubyi uwo nzabyara ntasa ndagara uwo nzabyara nzamushyira hehe wifatire icyemezo uhite mwicyo ukora wigiriye umutima nama mvava hantu tudahuje neza naho nga ubona igisubizo cyanyacyo wowe bwaye nkava kumukobwa ari kuboneza urubyaro nta mugabo afite aka kanya ndahagarara leta yangize ko nabo ibibabwira ehe ntabwo wabwira umukobwa wamenyereye gusokoza imisatsi n'abagabo bakakora inzara n'abagabo bakambikwa n'abagabo gufata isuka y'inshuro ukorera igihumbi bikundi none rero ubwo bitari gukunda aho kugira ngo bagume bateshereta umutwe kubera babana ntibajye muri ona ariko ngiye ku cyanjye giti ku myaka 22 18 19 ntago nakubwira ngo njya muri ona nta mugabo ufite ariko kuko ujya ku muhanda ukaryamana na benshi ugomba kuyijyamo kugira ngo urengere babandi bajugunywa mu misarane buri munsi cyane vava okay tugera ku musozo rero ni iki wabwira abakunzi bawe ndetse n'abadukurikiranye hano kuri cano yacu icyo nababwira ndakunda abafana banjye ngewe cyane nkashimira abantu bampamagara ati turagukunda Valentina ndabakunda cyane ariko kandi nkanenga abantu bavuga ngo turareba ibiganiro ntidukore subscribe niyo nkunga ya mbere ubundi tubadukeneye cyane rwose ya vava turagushimiye cyane ku mwanya duhaye ubutatu zagutumira dufite igihe kirambuye ya reka dushimire rero n'abakunzi bari badukurikiranye kuri Vumasi TV show mwari muri kumwe na Nyashya wa Nyashya w'urushyashya n'abashakira ibishya muri muzika muri sinema ndetse n'ahantu hantu henshi hagiye hatandukanye turabizeza neza ko ari ukubahereza ibishya kandi byinshi kora subscribe turushaho kubana ndetse ukore nashaka kubiganiro byacu bava turagushimiye na kagaruka rwose urakoze Imana iguhe iki umugisha ciao.